kuwa gatanu w'itariki 27 y'ukwezi kwa gatatu 2026 umwongereza Corey Edwards wari umukandida w'ishyaka rya Reform UK mu nteko yareguye bijyari nyuma yo kujya hanze kwifata imugaragaza akora ikimenyetso cy'abanazi. Mu kwezi kwa 12 n'ubundi umwaka ushize umudepite wo mu Budage ubarizwa mu ishyaka rya AfD witwa Matthias Mansolfer yajyanwe mu nkiko nawe yaziraga gukora ibimenyetso by'abanazi mu ruhame. Muri iyi minsi noneho abayobozi mu mashyaka y'abahezanguni hirya no hino mu Burayi barimo bariyerekana nk'abafite ingengabitekerezo y'abanazi. Bakabije kwiyerekana kandi bari mu ruhame. Birimo biriyongera mu badepite b'amashyaka nka God Down mu Bugereki, AfD mu Budage, Reform UK mu Bwongereza no Republican muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, hari n'ahandi. Abari kubigarura barimo barakoresha ibyamamare n'ubwamamare bwabyo. Umukinnyi w'umupira w'amaguru mu Bugereki Gupfa Cyangwa yahagaritswe burundu mu ikipe y'igihugu ahanishwa kudakina imikino 5 muri club ye nyuma yo gukora ikimenyetso cy'abanazi yishimira igitego yaramaze gutsinda Athene. Umufaransa Nicolas Anelka yahagaritswe imikino 5 mu bihumbi 2013 byari nyuma yo gukora ibimenyetso by'abanazi muri shampiyona y'Ubudage. Mu mwaka ushize umuherwe wa mbere ku isi Elon Musk yakoze bene icyo kimenyetso mu birori bya Trump. Muri uwo mwaka igikomangoma cy'Ubwongereza Prince Harry cyateje impaka nyuma yo gufotorwa yambaye imyenda y'abanazi harimo ndetse n'ikirango cya Swatika ni mu birori by'imyambaro yihariye. Undi mwongereza Calvin Robinson umunyamakuru w'umupadiri nawe herutse gukora ikimenyetso nk'iki ngiki cy'abanazi mu ruhame. Iki kibazo cyatangiye kuremera mu Burayi kurenza uko bitekereza. Byagarutswe na chancelier y'Ubudage iwabo w'abanazi nyine aratabaza yuko abantu bamaze kurenga ihaniro. Cyamaganwe kandi na guverinoma y'Uburusiya, igihugu cyatsinze abanazi mu ntambara y'isi. Ingengabitekerezo mu by'ukuri iri gupfunuka hehe? Reka tubyinjiremo neza. Mu bihumbi 2024 umushakashatsi witwa Antonia Reis yashyize hanze raporo ngufi ayita The Nazi are back, abanazi bagarutse. Yayivuzeho ku rubuga rwe rwa Vox Original rukorera mu Budage. Icyo gihe ntabwo abantu bose bumvise ibintu yavugaga cyangwa ibyo yashakaga kugaragaza. Yatangiye agira ati imyaka y'ibihumbi 2020 irimo ibyago kugera ubu ngubu. Ati mu bintu byose byo mu myaka y'1920 ni ibiki dushobora kwihanganira muri iyi minsi? Ni imyambarire ya flapper cyangwa ni jazz? Yego, ese ni imisatsi migufi ya bob cyangwa se ahubwo ni ibiki turi kubona muri iyi minsi? N'ibyorezo n'ihonyorwa rikomeye ry'uburenganzira bwa muntu mu burasirazuba bwo hagati. Ese murimo murabona n'ubu bunazi bwadutse cyangwa bwagarutse? Ndashaka kubabwira yuko ibyo byose hari aho biri. Nimufunguka amaso. Birumvikana imyaka y'ibihumbi 2020 ntabwo ari yo mu 1920 kandi kuvuga ko abanazi bagarutse nabyo ntabwo ari imvugo nziza. Iyo mvugo yabisobanura yuko hari igihe abanazi bigeze gushiraho burundu ku isi none bakaba batangiye kongera kugaruka, kandi ntabwo ariko bimeze. Ntabwo abanazi bigeze bashira ku isi. Ese tuvuge yuko abanazi mu by'ukuri bazimiye nyuma y'1945? Ese ubu nta bandi bafashiste babaho? Ubu se ntabwo kwaba ari ukwibeshya tuvuze ibi bintu koko? Ati byahozeho, ariko ubu nibwo bene aba bantu bongeye kwigaragaza cyane kurusha ikindi gihe cyose cyakurikiye intambara ya kabiri y'isi. Amatsinda yabo mabi yongeye kwigaragaza, bari gukwiza ivangura ahantu hose hatandukanye hirya no hino. Uyu mushakashatsi yakomeje atanga n'ingero, avuga yuko Ubutaliyani bufite minisitiri w'intebe ufite imyumvire neo-fasciste. Icyo gihe yavugaga yuko abo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bari bagiye kongera gutora Trump. Ati ntashaka kwitwa umufasciste, ariko rwose Trump n'umwe muri abo. Nimurebe hirya no hino hari abantu bari kuzamura ingengabitekerezo zo kumva yuko ari bo banyagihugu kurusha abandi bose. Ni ibintu biri kuzamuka cyane mu gihugu nk'Ubuholandi, Ubwongereza, Ubufaransa n'ahandi hirya no hino muzabibona. Uyu mushakashatsi ni wo mu Budage. Azi neza ibyo kwiyongera kw'abayoboke bashya b'ishyaka rya AfD. Ni ishyaka rigizwe n'abatsimbaraye ku mahame ya kera mu Budage. Abayobozi baryo kimwe n'abandi baneonazi barimo bararushaho kwerura bakagaragaza ibibarimo mu ruhame. Ntabwo bashaka yuko igihugu cyabo kigeramo abimukira bari bo bose. Ntibanashaka kwakira impunzi, ndetse ntibavuga rumwe n'abandi baturage mu Budage abananiwe kwinjira mu muco w'Ubudage bwa kera. Ahangaha mu Budage niho hari umwihariko kubera ko imijyi myinshi yo muri iki gihugu
yubakiye ku nkovu z'amateka. Nk'uko bisanzwe mu bihumbi 2024 habaye umunsi wo kwibuka jenoside yakorewe abayahudi ikozwe n'abanazi. Uwo munsi umuyobozi w'Ubudage yari Olaf Scholz yagaragaje impungenge ku izamuka ry'ubuhezanguni, avuga yuko igihugu cyuzuyemo neo-nazi n'imiyoboro yayo yijimye itagaragara. Anahamagarira abantu kurwanya iryo vangura ndetse n'ukundi guheza uko ariko kose, cyane cyane urwango rwibasira abayahudi. Muri iyo minsi ariko ibihumbi by'abantu bakoze imyigaragambyo mu mijyi nka Düsseldorf hamwe na Hanover. Ni mu ruhererekane rw'imyigaragambyo hirwanya abo bahezanguni. Hari aho yagize ati raporo nshya zikomeje kwigaragaza buri gihe zivuga ubunazi bwadutse. Muri iki gihe kandi abanyepolitiki b'uruhande rw'ubuhezanguni barimo barakoresha amagambo akurura cyane rubanda aryoheye amatwi, gusa arimo aragira abayoboke benshi hamwe n'imbaraga zidasanzwe bagakwirakwiza urwango no kuvangura. Scholz icyo gihe yaravuze ati ibi ngibi si ibintu tugomba kwemera gutyo gusa. Igihugu cyacu cyamaze guhaguruka, miliyoni z'abaturage zirimo kujya mu mihanda gushyigikira demokarasi. Ati rubanda barimo baraharanira umuco wo kubahana no kuba umuntu wese agomba kuba umuntu w'ingenzi ku bandi. Ibyo nibyo ubuzima bushingiyeho. Ubumwe bw'abemera demokarasi nibwo buzatuma demokarasi yacu ikomera. Kubigaragaza mu ruhame ukabikora ufite icyizere nk'uko biri ubu ngubu niyo mahitamo. Mu mashyaka ateje ikibazo kurusha andi mu Budage ni Die Heimat. Muri iyo minsi abigaragambya basabaga guverinoma guhagarika inkunga yahabwaga iri shyaka ry'abatsimbare ku mahame ya kera. Muri icyo cyumweru urukiko rushinzwe kurinda itegeko nshinga ry'Ubudage rwafashe icyemezo ko iryo shyaka ridakwiriye gukomeza guhabwa inkunga ya leta n'inyungu ku misoro ihabwa amashyaka yose mu Budage. Mu bihumbi 2025 Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'Uburusiya yashyize hanze raporo bayita 80 years after the great victory, Europe has once again fallen in the shadow of Nazism. Ni ukuvuga yuko ngo Uburayi bwongeye kugwiza abanazi nyuma y'imyaka 80 batsinzwe mu buryo bw'agatangaza bigizwemo uruhare n'Uburusiya. Umwanditsi wa raporo avuga ko nyuma y'isenyuka ry'icyahoze ari Abasoviyete, ibihugu by'uburengerazuba bw'isi byashyize imbere politiki yo kwiba amacakubiri hagati y'Uburusiya n'ibihugu byahoze mu Basoviyete. Kubera ko Abasoviyete nibo batsinze Ubudage, ngo hari n'abanazi bafite ibitekerezo byo kwihorera cyangwa se vengeance. Hari ngo n'abafite gahunda yo gusubiramo amateka mu bihugu byo mu karere ka Baltike birimo na Lithuania, Latvia na Estonia. Muri ibyo bihugu harimo haragaragara ibimenyetso bituruka muri za leta, aho usanga bashaka guha umugisha cyangwa se kugabanya uburemere bw'ibyaha by'abanazi. Ibi ngibi kandi ngo bijyanishwa n'umugambi mubisha wo gutesha agaciro icyahoze ari Abasoviyete mu gutsinda intambara ya kabiri y'isi hamwe no kubohora Uburayi muri rusange. Iyi raporo ndende ikomeza ivuga ko mu bihugu byinshi byo mu Burayi hari kugaragara ibikorwa n'imigendekere igaragaza kuzamuka kw'ibitekerezo bya neo-nazisme. Batanze urugero rw'ibyo bikorwa, bavuga ko hari imyigaragambyo y'abahezanguni bubaka inzibutso z'abakomeye b'abanazi no kugoreka amateka y'intambara ya kabiri y'isi. Ni ibintu bigaragara cyane mu bihugu bitandukanye. Batanze urugero rwa Pologne, Ubudage, Ubufaransa, Finland, Espagne n'Ubutaliyani, kongeraho Ubwongereza, aho leta zihugiye mu gusibanganya uruhare rwabyo mu byaha byabaye muri iyo ntambara cyangwa se kugabanya uburemere bw'ibyo byaha. Igice kinini cy'iyo raporo kivuga ko izamuka ry'urwango rwibasira Abarusiya, Russophobia, ruri hirya no hino mu Burayi, cyane cyane nyuma yo gutangira intambara iyo muri Ukraine. Ngo ni ibintu byateguwe neza n'abanazi kubera Uburusiya aribwo bwabatsinze. Uko niko Uburusiya cyangwa se abavuga Ikirusiya bahura n'ihohoterwa, ivangura ndetse no guhezwa muri serivisi zitandukanye. Harimo kandi ingero z'ibikorwa byo kwangiza inzibutso n'insengero bifitanye isano n'Uburusiya hirya no hino mu bihugu bitandukanye mu cyahoze ari ubumwe bw'Abasoviyete. Raporo yerekana n'amakosa y'Uburayi, aho ibihugu byinshi birimo bishyira imbere inyungu za politiki bigatuma byirengagiza cyangwa se bikihanganira izamuka ry'ingengabitekerezo ya neo-nazisme n'urwango rushingiye ku moko n'ibihugu. Ahagana ku musozo w'iyi raporo baragize bati ubutegetsi bw'Abanyaburayi bwihishemo gushyigikira ubutegetsi bw'abanazi i Kiev kugira ngo umugabane wose wisange mu ivangura ryitwa intambara yo kurwanya Uburusiya. Bati kwirengagiza nkana ihohoterwa rikabije ry'uburenganzira bwa muntu muri Ukraine ni ikimenyetso cy'uko umuryango w'ubumwe bw'ibihugu by'Uburayi wemera kandi woroshya cyane ibitekerezo bya neo-nazisme. Hagati aho kandi imiryango mpuzamahanga nayo ntabwo iri gutanga ibisubizo bikwiriye kuri iki kibazo. Bati birakwiriye ko mu bitekerezaho cyane
mbere y'uko amazi arenga inkombe. Turacyari ahantu uyu mwijima ushobora guhagarikwa, ariko bisa naho isi yose yamaze guhura n'ingaruka zikabije zo guteza imbere ibitekerezo by'urwango hagati y'abantu. Bati Uburusiya turi igihugu cyahuye n'ingaruka mbi cyane z'intambara ya kabiri y'isi n'intambara ikomeye cyane yo kurengera igihugu, Great Patriotic War. Bati turi igihugu cyatakaje byinshi mu kugarura amahoro ku mugabane w'Uburayi. Kubera izo mpamvu rero Uburusiya ntabwo buzigera na gato bwemera ko amasomo bwakuye mu mateka yibagirana. Igihugu cyacu hamwe n'inshuti zacyo n'abafatanyabikorwa bacyo bafite ibitekerezo bihuje, tuzakomeza umurimo wacu w'ibanze wo guhangana n'ibikorwa byose bigamije kubangamira ukuri kw'amateka n'urwibutso rw'intambara ikomeye yo kurengera igihugu. Bati muri uwo muhamagaro niho twabohoreye ibihugu byose byo mu Burayi bwo hagati no mu burasirazuba byari mu maboko y'abanzi b'abanazi. Twabigezeho kubera ibyemezo twafatiye hamwe mu ihuriro ryarwanyaga Hitler. Ikintu cy'ingenzi ku Burusiya ni ukuzakomeza kubungabunga urwibutso twasigiwe na jenoside yakorewe abaturage b'Abasoviete mu gihe cy'intambara ikomeye yo kurengera igihugu. Mu myaka iri hagati y'ibihumbi 2022 n'ibihumbi 2025 inkiko z'Uburusiya zemeje ko ari jenoside yakorewe Abasoviete mu turere 33 tw'Uburusiya. Ni ibyaha byakozwe n'abanazi nabo bakoranaga bya hafi, bahisemo kwibasira abaturage b'Abasoviete batari bari mu ntambara, ndetse n'ibyakorewe abari imfungwa z'intambara. Bati ubu rero umwaka w'ibihumbi 2025 na 2026 ni umwaka w'amahoro n'ubumwe mu bijyanye no kurwanya ubunazi bushya mu bihugu bigize umuryango wa CIS. Bati kubw'ahazaza hacu tugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo abanazi bashya ntibazongere kwisubiza icyubahiro cyabo. Nitudakora ibyo ngibyo abaturage mu Burayi bazongera bibaze bati ese inzogera iri kuvugirizwa hagana hehe? Buri wese ashobora gutekereza uko bizagenda ubwo uyu mugambi wazaba utagezweho. Ukurikije izo raporo zose tumaze kuvuga twanyujijemo amaso, ingengabitekerezo y'abanazi ni ikibazo gikomeye cyane muri rusange. Itandukaniro rihari ni ibisobanuro by'ubunazi n'abanazi. Mu bihugu byo mu burengerazuba abanazi n'abazungu batsimbaraye ku mahame ya kera yo kwanga andi moko, badashaka demokarasi isanzwe imeze nk'iy'Abanyamerika, kandi bumva yuko umuzungu w'uruhu rwera ari we muntu ukomeye ugomba kuyobora isi. Naho mu Burusiya bavuga yuko abanazi ari abakapitaliste cyangwa se abo mu burengerazuba. Ku bwa Vladimir Putin, abanazi ni abantu bashyigikiye guverinoma ya Ukraine, y'amashyaka twavuze haruguru y'abatsimbaraye ku bya kera right wing yose ashyigikira Uburusiya, harimo nka Golden Dawn mu Bugereki ndetse na AfD mu Budage, Reform UK mu Bwongereza ndetse na bamwe mu barepublikani muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aba ni b'Uburayi bwita abanazi bashya, neo-nazi. Mu ntambara y'amagambo umunazi ni igitutsi gikomeye cyane umuntu yatuka undi, cyangwa se izina mwita agamije kumugaragaza nk'umunyabyaha ruharwa wamunzwe n'ivanguramoko. Icyakora ntabwo uburengerazuba bw'isi bujya buvuga ko Uburusiya ari abanazi. Abo mu burengerazuba bw'isi usanga basa n'abasobanura ubunazi mu buryo bwa nyabwo, bumwe bwa Hitler nyine. Aho bibera amayobera rero nuko abashinjwa ubunazi bo mu burengerazuba bw'isi usanga bose bashyigikira Uburusiya. Gushyigikira Uburusiya ntibivuga ko Uburusiya bufite ubunazi, ahubwo ni ko umwanzi w'umwanzi wawe ahinduka inshuti yawe. Kubera yuko Uburusiya burwanya ibyitwa demokarasi y'Abanyamerika, abanazi biyumva muri Vladimir Putin batitaye kuko Abasoviete aribo batsinze Ubudage bw'abanazi. Icyakora mu gisobanuro cy'ijambo neo-nazisme harimo ukuri k'Uburusiya. Iri jambo rihagarariye ibikorwa byose cyangwa imyitwarire ya gisirikare iyo mu mibereho ya buri munsi, iya politiki n'ibindi byavutse nyuma y'intambara ya kabiri y'isi, bigamije kongera kubyutsa ingengabitekerezo y'abanazi iyo ari yo yose, cyangwa se gukoresha bimwe mu bice by'iyo ngengabitekerezo ngo abantu bamwe bavangurwe. Muri iyo myitwarire, imigirire n'imitekerereze harimo imyumvire yo gukunda igihugu bikabije ku buryo wumva abandi bose batagikunda nkawe. Harimo kandi ivangura rishingiye ku moko, gushyira mu kato abafite ubumuga, kwanga abanyamahanga, kwanga abaryamana bahuje ibitsina, kwanga Abayahudi no kurwanya ukuboko kw'abakomunisite. Ahangaha niho Uburusiya buhera buvuga yuko barwanya Uburusiya ari abanazi. Ibindi bitekerezo bigaragaza ubunazi birimo guhakana jenoside yakorewe Abayahudi, gukoresha ibimenyetso by'abanazi no gushyigikira ibikorwa bya Adolf Hitler. Ugendeye kuri ibyo bisobanuro rero, nanone usanga ibivugwa n'uburengerazuba bw'isi nabyo byaba ari byo. Muri rusange, ingengabitekerezo y'ubunazi ibangamiye Uburusiya n'uburengerazuba icyarimwe. Abasesenguzi rero bavuga yuko
kwiyongera kwa neonazisme atari ikintu giturutse ku mpamvu imwe gusa, ko ahubwo ari ihuriro ry'impamvu n'ibibazo byinshi. Impamvu ya mbere ishingiye ku bibazo by'ubukungu n'imibereho. Mu Burayi, urugero rw'ubushomeri, ubukene cyangwa kutishima birimo biriyongera. Abantu bamwe barashaka ibisubizo byihuse, harimo no guhindura ingengabitekerezo za politiki. Amatsinda amwe afite ingengabitekerezo akoresha ibi bibazo agashinja abimukira cyangwa se amoko amwe n'amwe kuba intandaro. Indi mpamvu ikomeye ni ukwiyongera kw'abakunda ibihugu byabo mu buryo burimo ubuhezanguni bukabije, ndetse usanga ari ukwikunda kurusha gukunda igihugu. Ibi byitwa ultranationalisme. Mu bihugu byinshi, abafite imyitwarire cyangwa imyumvire barimo baravuga yuko bagomba guhaguruka bakarengera ibihugu byabo mbere na mbere, ubwo bagomba guhangana n'umuntu uturutse hanze. Aha rero niho haturuka ibitekerezo byo kwanga abanyamahanga, kurwanya politiki nshya zikomoka muri Amerika no gushaka kuzana amahame akakaye arimo neonazisme. Ibyo bintu byose bitizwa umurindi n'ikoranabuhanga n'imbuga nkoranyambaga. Muri iyi minsi, imbuga nkoranyambaga zihurwanga ibitekerezo ubundi bitari bisanzwe bikwirakwira mu buryo bwa vuba cyangwa se abantu batatinyuka kuvugira mu ruhame. Amatsinda ya neonazisme akoresha internet cyane mu gukangurira urubyiruko kwinjira muri ayo matsinda nyine, ndetse no gukwirakwiza propaganda bashaka gukwirakwiza no gushaka abayoboke bashya. Indi mpamvu abasesenguzi batanga ni imwe ivugwa n'Uburusiya, ishingiye ku kugoreka amateka cyangwa se kutamenya neza. Abantu bamwe, cyane cyane urubyiruko, bashobora kutemeranya neza amateka y'intambara ya kabiri y'isi n'ingaruka z'ubunazi. Ibi bintu bituma abantu bamwe babifata nk'ibyoroshye cyane cyangwa bakayoborwa n'ibinyoma. Hari n'ababikora babigize urwenya kubera ubusazi bwo muri Gen Z. Hari abanyepolitiki, amashyaka akoresha amagambo akangurira abantu gutinya abimukira, abanyamadini runaka cyangwa se amoko atandukanye. Hari naho usanga abangwa kurusha abandi ari abaryamana bahuje ibitsina, kandi nabyo bikaba nk'ivangura rikomeye cyane mu gihugu runaka. Izi ngingo zinakoreshwa mu bihe byo kwiyamamaza. Ku rundi ruhande, guterana amagambo hagati y'abanyepolitiki bituma abantu bamwe bita abandi abanazi, abandi nabo bakabigenza gutyo, ku buryo hari n'abumva yuko bagomba kuba abanazi kugira ngo bitandukanye na leta zimwe na zimwe. Kuva nyuma y'icyorezo cya COVID-19, aya matsinda n'amashyaka byatangiye kugira amahuriro akomeye cyane ku rwego mpuzamahanga mu rwego rwo kubaka imikoranire no gufatanya kugira imbaraga. Babifashijwemo nuko mu Burayi harimo hiyongera umwuka w'intambara n'amakimbirane, aho abantu bashobora kurushaho gukomera ku bitekerezo bikabije byo kurinda igihugu cyabo, bimwe twise ultranationalisme. Turabashimiye cyane, nimugire ibihe byiza mwese. Ibiganiro byacu birakomeza. Imboni TV, imboni ya rubanda.